arindi manza ku kazi ngiye kubona mbona umwana ari abamufatiye mu giti bamuvunye bamugoromanze umwana mugomba kumuvuganira ko urutugu rwacomotse bari bafashe kaboko ke bashya mu giti gucya bakajya bakurura atabaza n'ingori byose yewe ukuntu abibonye nasanze bamuzirikiye munuza mu giti birangira bamutimba guhereho urutugu narwo barukuyemo uyu mwana usanzwe utagira haba yaje gufatwa n'abanyerondo bamuzirika mu giti bityo ngo baramukubita aza gukuka urutugu ibi byabereye mu kagari ka Gasharu mu murenge wa Kicukiro abaturage babonye igihe aba banyerondo bakubitaga uyu mwana umva uko babigarukaho arindi manza ku kazi ngiye kubona mbona umwana ari abamufatiye mu giti bamuvunye bamugoromanze abaturage barimo basaba imbabazi banze kugira ikintu bamufashaho njyewe nibwo najye giye kubona mbona abaturage noneho baragiye bajya gukiza umwana umwana mukomukiza wari uri gukubita wa mwana n'inkera gutabara yirukangira kuri polisi polisi nayo trafiki ntibyagira icyo bitanga abaturage barasakuza cyane imodoka y'umurenge nibwije iramucikisha iramutwarira mujyana nibwo ubonye ko abana bari bageze ubwo bafata amabuye ngo batera imodoka bayimene kuko bigaragara ko bababaye cyane bamaze kumenyera gukubitwa bihagije umwana bamuhohotera hashize amasaha abiri bamuhohotera nabirebaga ariko ntabwo nanze ikintu ari mazira ariko nasanze nta kintu ari mazira bari bafashe kaboko ke bashya mu giti gucya bakajya bakurura atabaza n'ingori byose ngiye ukuntu abibonye nasanze bamuzirikiye munuza mu giti kandi uriya mwana buri saa n'isa turabonana yiba yicariye hariya nta nubwo ajya yiba abona umwana mwiza bayi nanjye mfite ubushobozi imanika mu bushobozi nahera kuri aba ari abana bo mu mihanda nk'abirerera oya ni urugomo rw'abanyerondo kuko abanyerondo baraza bagafata bari abana bakabahohotera kuko nta kintu baba bakoze birangira bamutimba guhereho urutugu narwo barukuyemo uze muri kubona ubuyobozi bw'ahangaha barimo ibintu barimo badukorera bakomeza bavuga ko ibi bikorwa bikomeje kugenda bikorwa n'abanyerondo bitabanejeje nyamara aribo bagakwiye kuba babacungira umutekano ariho bahera basaba ko aba bashinzwe umutekano bazwi nk'abanyerondo barekeraho kuzajya babahohotera kugira ngo ku ruhande rw'abaturage ndetse n'aba banyerondo babashe kuba bakuzuzanya akazi kabo kabe kagenda neza njyewe mbona rero abantu benshi bakwifuza nanjye ku giti cyanjye nuko bareba uburyo ki bariya baziranyera gutabara bazi kasoringa bakaziha amahugurwa yo kubahiriza ikiremwa muntu kuko barahohotera umuntu cyane ukabona biteye isoni twifuza ko baduha uburenganzira bwacu bakareka kudufata ingoma z'abaporoso bakajya bareka kudutimbagura uko biboneye ntabwo twabasabye ngo batuyobore n'ingoma z'abaporoso ku murongo wa telefone Mukandahiro Idaya ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kicukiro yatubwiye ko nta munyerondo wigeze akubita umwana ahubwo aba banyerondo bazindukiye mu gikorwa cyo gushakisha abana bagenda bashikuza abaturage amatelefone bityo bagera kuri uyu mwana agashaka kubarwanya ariho ayo makimbirane yahereye ntabwo abanyerondo bakubise umwana ngo bamukure urutugu ahubwo bari bari muri operasiyo yo gufata abana b'inzererezi bari abana batatu barabafata babiri barabacika umwe arasigara abanyerondo bamufashe yashakaga gucika atangira kwitura hasi atangira mbese ubwo yarwanaga no kugira ngo nibura nawe arebe ko yabacika abanyerondo baramufata ntabwo bigeze bamukubita ngo bamukuremo urutugu nuko yashatse mu rwego rwo kugira ngo nawe nyine abacike baramufata kugeza igihe inzego z'umutekano zaziye tumutwara kuri polisi aho yagejejwe igiti sinubundi aho dutwara abana b'inzererezi akomeza kandi asaba bamwe mu babyeyi kuzajya bita ku bana babo abarinda kuba bakwishora mu muhanda kugira ngo zifatanye n'ubuyobozi tubungabunga umutekano w'abaturage ariko icyo dusaba ni uko abaturage nabo badufasha ari ababyeyi umubyeyi akagira uruhare mu kurera umwana we umuco w'ubuzererezi umuco w'ubujura nibaze begera ubuyobozi bashaka imirimo bakora kugira ngo bakore imirimo idakwiye idahesha agaciro umunyarwanda nubwo umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge avuze ko iki gikorwa bazindukiyemo nta muntu n'umwe kigeze gihutaza aba baturage bo bavuga ko uyu mwana w'umusore we yaje kuhangirikira
ibyo aba baturage bahamya ko aba banyirundo ahubwo bagakwiye kuba urugero rwiza aho kugira ngo bazaje bahutaza abaturage bareberera. Ngindi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Uyu ni Ishimwe Olivier utuye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Ndubo mu kagari ka Gasanze ukomeje gutabaza nyuma yahawe kubiswe n'umugabo witwa Ndatsikira Theophile bikaza kurangira avuyemo ijisho nk'uko asobanura uko byagenze kugira gashobore kuba yakurwamo iri jisho. Nakubitiwe mu kabari Kandatsikira Theophile bandije yuko nsaba iyi ndirimbo abakiriya. Ndatsikira Theophile niwe waje ankubita urushyi arangije abwira abakozi be ngo nibasohore imbwa. Ijisho bari kubisema ikintu biramenekanye. Akomeza agaragaza akarengane yagiye akorerwa n'inzego zigiye zitandukanye zirimo n'iz'ubuyobozi ndetse akagaragaza ko ashobora kuba yaraguzwe akaba ari ahera asaba ko yakagombye kuba yarenganurwa amazi uyu wamukubise akabikurikiranwaho n'amategeko. Baranguze. Uguzwe n'abandi. Ndatsikira Theophile. Gute nyine. Mboye nagiye mu aho najyaga hose bambwiraga ko nta kibazo afite. Gute. Kuri libu byagenze gute? Kuri libu nagiyeyo bama komplikasiyo. Ninyishyire Ndatsikira Theophile ndagenda nyihereza mudugudu. Mudugudu arayanga, amaze kuyanga arambwira ngo ejo nzayigarure ngo nyihe Ndatsikira Theophile. Ubwo kuyimuha nashyizeho umuntu yaraje arambwira ati wa mugabo ndabona yabonetse, nsanga mudugudu na Ndatsikira Theophile bari kunywa inzoga mu kabari kabo. Arangije arambwira ngo zana hano ngo komplikasiyo ngo uyisinyeho ugende uyimuhereze. Ni njye wayimwihereye. Ubwo bukeye nsubira kuri ribo bantuma dosiye. Ni hehe ushingira uvuga ko waguzwe? Ikibinyemeza cya mbere ni uko umudugudu yandikiye dosiye mu kabari Kandatsikira. Kandi kindi cya kabiri umukuru wa polisi ya Nduba ari we komando ubwe yarahageze mu gitondo byaraye bibaye, arangije bamubwira uko byagenze abyandika mu ikaye aragenda yibika muri biro ntiyakurikirana uko ikibazo kimeze. Aho ngiriye kuri ribo barabanje ya Nduba bakora kanama baravuga ngo dosiye ni ya komando uko ari batatu abadamu babiri n'umusoromo. Bangije bavuga ngo bamuzana bakamutumiza bakaba bamushyizemo bakamwohereza ku rukiko rwa Kibagabaga rwibanze ku mucuti wabo w'umushinjacyaha. Aribo babivuga nje nabyumvaga nicaye ku idirishya kuko barabanje baranarifunga bumva ko mbumba barangije bararifunga idirishya ryo baribo barabanza baravugana ubwabo babona kunyinjiza barambaza. Kuri ubu urasaba iki muri rusange? Kuri ubu ikintu nsaba ndasaba ubufasha yuko bamvuza ijisho ryanjye rigakira. Ku murongo wa telefoni kuri iki kibazo twavuganye n'uyu Ndatsikira Theophile bivugwa ko ari wamukuyemo ijisho maze adusubiza mu magambo yagira ati yego kandi abikoze bari bahari kandi n'ubu ngubu turi kubona ko bahari aho kugira ngo abakurikirane ahagari kuvuga ngo uwamukubise ntacyo yamwishyura ahubwo nyiri bizinesi niwe wamwishyura. Yewe nagarukiye parike niyo yanduye urabyumva. Kuri aka karengane kagaragazwa na Olivier avuga ko yakorewe na bamwe mu bakozi b'urwego rw'ubugenzacyaha RIB mu Rwanda, twagerageje kuvugana n'umuvugizi w'uru rwego ariwe Dr Murangira Thierry kuri telefone ngendanwa ntibyadushobokera. Iyi nkuru tukaba tuzayigarukaho mu makuru yacu ataha. Remy Ngabonziza, BTN TV mu karere ka Gasabo mu murenge wa Nduba. Aha ngaha tugeze ni Chambre Froide ya mbere. Iyi ngiyi niyo dufite ifite ubushobozi bwo kwakira inkijana. Zajyemo saa mbiri n'igice, duteganya kuzazikuramo ejo mu gitondo saa mbiri. Ese mwari musanzwe n'ubusanzwe izi Chambre Froide muzikoresha? Izi Chambre Froide zari zihari ariko harimo izitari zitunganyije neza, ariko ubundi twazikoreshaga mu gihe runaka tubonye inka ifite uburwayi runaka busaba kubanza guca muri Chambre Froide. Nyuma y'icyemezo cyafashwe n'urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzuzi bw'ubuziranenge ihiganwa no kurengera umuguzi rika cyuko nta bagiro na rimwe rigomba gusohora inyama zitaramara amasaha 24 muri firigo, ibi byatumye dusura ibagiro rya Nyabugogo ahazwi nka Sabani
twakirwa na Mbabazi Olivier umuveterineri muri Ribagiro aho yadutangarije ko iki cyemezo cyafashwe na Rika kitabatunguye ngo kubera yuko bari basanzwe bafite ibyumba byifashishwa mu gukonjesha inyama ibizwi nka chambre froide mu ndimi z'amahanga ngo nubwo bino byumba bidahagije iki cyemezo cya Rika twacyakiriye neza nk'icyemezo kije gufasha abanyarwanda kugira ngo bareke kurya inyama zibajye hako kanya bajye bazirya zabanje guca muri firigo zimara amasaha 24 abakiriya mbere ntago babyumvaga ariko uko iminsi igenda ishira abakiriya bagenda babyumva gusa ubu ngubu turimo kugira ikibazo cy'ububiko nk'ibagiro ubundi twari dufite ubushobozi bwo kwakira inka 150 twanaze konjesha ariko kubera ko iki cyemezo cyahise gifunga abandi bantu babagaga inka zidaciye mu mafirigo kandi nta mafirigo bafite ubu ngubu twatangiye kugira komande ndende irenze ku bushobozi twebwe twari dufite ku bw'ibyo twe dufite icyo turimo gukora hari indi chambre froide dufite turimo gutunganya ishobora kuzaboneka mu ntangiriro z'ukwezi kwa gatanu izajya yakira izindi nka 200 zirenga kuri zo twari dufite yaboneho kudutambagiza ibyumba inkicamo ikimara kubagwa kugira ngo ibone kugera aho ikonjesherezwa mbere yuko ihabwa uwayiguze hitwa muri chilling room chilling room ni icyumba kijyamo inka zigisohoka mu ibagiro kugira ngo zibanze zite wa mwuka wose na bwa bushyuhe bwose zari zifite bubanze bugabanukemo noneho nizimara kumuka nibwo zijya muri kiriya cyumba cya chambre froide ahangaha tugeze ni chambre froide ya mbere iyi ngiyi niyo dufite ifite ubushobozi bwo kwakira inka ijana uzajyemo saa mbiri n'igice duteganya kuzazikuramo ejo mu gitondo saa mbiri iyi ngiyi ni chambre froide ya kabiri ijyamo ifite ubushobozi bwo kwakira inka 150 iyi ngiyi ni sare turimo ahangaha niho abantu bakirira inyama iyo zimaze gusohoka muri chambre froide cyangwa muri frigo dutangariza ko uyu mwanzuro wa Rika ugiye gukoma mu nkokora ibijyanye n'icuruzwa ry'inyama aha dashidikanya ko ku isoko ziragabanyuka ikibazo cy'ibura ry'inyama cyo gishobora kubaho kubera yuko uri kumva ko uyu mwanzuro wagiyeho hari amabagiro yandi yoherezaga inyama mu mujyi wa Kigali kandi adafite ubushobozi bwo gukonjesha inyama ntabwo iki cyemezo cyadutunguye kuko baduhaye n'igihe runaka cyo kwitegura ariko twumvaga ko turimo kwitegura ari nako n'andi mabagiro arimo kwitegura nayo atazatungurwa n'iki cyemezo aha kandi yaboneyeho gusaba ko guverinoma yakagombye kugira icyo ikora ngo bitewe n'iki cyemezo cyafashwe kandi bamwe mu babazi bakaba badafite ubushobozi bwo kwigondera ububiko bikonjesha inyama imbogamizi zo turazifite kandi tubona nta kuntu twazikuramo dufashe nk'urugero rw'imashini imwe hano iramutse muri izi zikonjesha iramutse igize nk'ikibazo gapfa ni ukuvuga ngo ubwo munsi ntago twakonjesha kuko nta yisimbura twaba dufite uruhare rwa leta rwo ntago rwabura nk'uko ikomeza gufasha abantu ubwo habonetse n'abaterankunga muri iki gikorwa kugira ngo kibashe kuba cyagenda neza nabyo byadufasha iri bagiro rya Sabani risanzwe ribaga inka ihene ndetse n'intama bavuga ko iki cyemezo cyafashwe batari bubaka ibyumba bikonjesherezwamo aya matungo magufi y'intama n'ihene ngo ari nayo mpamvu nabo harimo kubakwa bwangu kugira ngo babashe gushyira mu bikorwa iki cyemezo cya Rika BTN TV mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi.